Uyu ni umujene ukunda u Rwanda n'Abanyarwanda. Rero nkaba nifuje kuba namuganiriza. Ese uyu munsi ni umunsi wa nyuma wo gusoza umwaka, urabona gute ko waje hano kuri stade, warenze stade waje kuri convention? Uyu munsi bimeze bite? Sha umusa, nanjye nkurikije ukuntu ndi kubibona kabisa, ewana, urebye n'urucabana. Nanjye uburebe ubu byandenze, ubu nabuze ahantu rumwe. Umva ibintu uko ubireba, ni ubwa mbere binambayeho kabisa. Ni ubwa mbere. Gusa wumva yuko uno mwaka ari n'uw'amateka kuri jye kabisa. Wishimye gute uyu munsi wo gusoza umwaka, ukabona abaturage bameze gutya, ahantu hose barahari? Wowe urumva ku mutima wawe umeze gute? Shaka umutima wanjye rero, nkurikije ukuntu ndi kubona hirya no hino, impande n'impande hari abantu. Urabona ibintu biraturagurika. Yes, ibintu biraturuka nk'ibibombe. Wowe urabyumva gute? Ntabwo mufite? Urumva ubwoba ntibwabura. Yego. Urabona ko ibintu biri guturagurika. Ese ntabwo bufite ko Ubwoba ibintu ntabwo bimeze gutya? Ntabwo bwabura, ariko nkurikije ukuntu ndi kugenda mbireba n'abaturage ntibyabura, ariko uko biri kose ni urucabana, bimeze neza, fresh cyane. Nta bantu bari buze kugwa igihumure bitewe n'ukuntu u Rwanda ruri kwishima kubera yuko umutekano umeze neza, igihugu kimaze kugera ku iterambere ryinshi, ibihugu byinshi byaje hano kugira ngo byishimire yuko u Rwanda ruri kurangiza umwaka neza. Bimeze bite? Bitewe n'impamvu y'iterambere rero, ntabwo Umunyarwanda ushobora kugira ikibazo n'umwe, ntabwo ushobora kugira ubwoba, kuko ibintu biba byarateguwe, biba bimaze igihe, tuba twarabyiteguye igihe kinini cyane. Yes, rero uyu akaba ari umuntu witabiriye hano ibintu biri kubera hano kuri convention. Ni umunyamuryango wa FPR, ni umuturage w'u Rwanda, ariko yishimiye ibintu bibereye hano. Mwese rero murabona yuko amagambo avuze atandukanye n'ayo abandi bantu bavuze. Ese iyo wumva abantu b'ibigarasha bari kuvuga ngo u Rwanda ntabwo ari rwiza, wowe ubyumva gute nkawe Munyarwandakazi? Oya, ahubwo abo bantu Nani Munyarwanda, Munyarwandakazi. Ntabwo uciye mu ijambo nk'uko urimo urabivuga. Ahubwo abo bantu baba bagomba gucungwa, ahubwo bagashakishwa. Abo ni abarimo baratera u Rwanda ubwoba kandi bitari ngombwa. Ntabwo bari ngombwa. Ikindi kintu nakubaza, ese iyo wumva muzehe Paul Kagame umwumva gute? Uriya mufata nk'umusaza w'ikirenga ukomeye. Ufata nk'umusaza w'ikirenga ukomeye. Akenshi na kenshi singerekera ngo mbere namutera na komite muganireho, kuko ibyo aba yakoze biba bihagije. Turamwubaha kandi nawe aduhesha agaciro. Yego, ukaba ugize neza kubera yuko hano uba utanze isomo rikomeye, abantu bari hirya no hino batandukanye babasha kumva. Ese Umunyarwanda ubu ngubu, agaciro k'Umunyarwanda ni akahe kugeza amagingo yangaye? Agaciro k'Umunyarwandakazi ni ukwiteza imbere dufatanyije twese hamwe.